Yes Prince. Mwiriwe mwiriwe. Amakuru yawe. Yewe ni meza cyane kabisa. Ibintu byo gusetsa abantu ubigeze hehe? Wa ni umushinga turimo turagura muri no minsi urana ko comedy igezweho cyane. Turimo turashaka ko comedy izamuka kabisa ku buryo ibikintu cya mbere muri iki gihugu kabisa. Kandi turimo turabigeraho kabisa. Ariko ndagira ngo utubwire wenda inzitizi muhurano ze nizi. Man, amafaranga. Amafaranga kabisa ukora comedy ukajya kuri stage ugasetsa abantu bagaseka bagatana imodoka ugakandagira. Umuntu akagucamo imodoka akamanura ikirahure ngo ya blag yari nziza. Ukamubwira ati yari nziza nanjye nayishimiye ariko ndimo ndatana amaguru none zo urumva byagenda. Amafaranga kabisa ni amafaranga. Bon, biterwa n'igitaramo, biterwa n'ukuntu mwavuganye n'umuntu tu. Kandi bigaterwa nabwo n'izina ufite. Urumva amafaranga ngewe bampemba na gari bayo mbasa. Amafaranga bampemba siyo bayo mba kibonke cyangwa ba babo. Biterwa rero n'umuntu tu. Harya ubu ufite imyaka ingahe? Oh, 22. Ariko noneho ni wo mwuga ukora wonyine? Ba comedy ni wo mwuga wonyine kabisa. Ni wo mwuga wonyine. Noneho turebe ukuntu comedy yinjiza, urabona uri n'umusore biragakugeza n'igihe cyo kurambagiza, ubundi uhagaze ute mu rukundo? Mu rukundo rero mpagaze nk'inzu ya nyakatsi, barinda kunse mpagaze nabi kabisa. Urumva ntabwo hateriti i Kigali nta mafaranga. Urumva amafaranga yashobora no kuboneka ariko nta n'umukunzi. Bon, shaka kobwa b'ikigali rero kubaterita n'amafaranga no nagwaza n'utuntu tw'utublage ku mukobwa w'ikigali ntago bishoboka. Kareka yago kubita indobo ya danje. Noneho tujye mu bintu bifatika, wumva umukobwa w'inzozi zawe ari umukobwa umeze ute ni nkande? Mana ishadibu mana. So gwa urumva rero rwo bimbaza ko nta inzozi zacu twese ni ishadibu. Umukobwa w'inzozi zawe ni umukobwa umeze nkande, umeze gute? Bon, umukobwa mwiza of course, abantu twese twatwifuza abakobwa beza. Ufite n'amafaranga mayi nanjye akama ku mafaranga tu. Amafaranga njye niyo nshaka kungu. Ariko biragakora none ku rwego rwawe ruragaragara ntawe bica ku ruhande n'urwego rwa Shadibu. Urumva atari kwipasa muremure? Wapi wangu, rega nawe umenya mwana aho bwirageza. Ese Josiane ko yaje agasitara arabizi ko azasitara. Sasigaye afite imodoka se mayi. Kandi yavuga ati nayo kugira imodoka ngiye nkajya no muri Miss Rwanda n'abantu bagaturuka Canada baje kunda bari kumbwira ngo ipashe muremure. Nanjye ahubwo rero kantanga icyifuzo. Shadibu ndakwinginze rwose nurimo kundeba ndagusabye. Uzambabarire dushaka kandi mbazi nanjye mbo niyo hit nayo ko nanjye nasitara nka Josiane nkabona amamodoka. Nta umenya aho bwirageze nanjye ejo nagukoreza. Mwese wabona ubushobozi bwo gutunga Shadibu kumugaburira kumumenyera gutyo nk'umugabo. Amategeko y'u Rwanda yarabyoroheje ntamutunze yantunga. None se si genda. Genda arabyoroheje. Ahubwo yabagiye kukurera. Yabagiye kukurera. Kundera gute? Kurera nk'urera umwana. Oya nanjye ubwo nyine reka nkubwire. Ubundi iby'isi nta umenya aho bwirageze, si byo se? Iby'isi nta umenya aho bwirageze. Niyo mpamvu rero yankorezaho uno munsi, nanjye ejo namara kugafata nanjye nkamukorezaho. Noneho ze bitwaye iki? Ni nka tapendi ubwo yaba afite akanguru. Ubundi iyo ugiye gutega nka tapendi ubwo umuntu afiteho ibiceri, agukorezaho. Nawe ejo ushobora kuza yataye ikarita nawe ukamukorezaho. Rero Shadibu niba arimo no kunyumva, ankoreze yaho ubwo rwose njye. Ariko se uretse nda ibintu byo kugira, ubundi buriya Shadibu ni ukumukunda cyangwa ni ugushaka hiti? Oya nta hiti. Mukunda kuko afite hiti, ariko si nkunda hiti, ngiye nkunda Shadibu. Warimo wamwegera ngo umubwire ko umukunda? Ntabwo turanabonana gusa Imana izamfashe, ni ibintu mpora nsengera. Ese warabigerageje biranga? Bo ntabwo nabigerageje. Mwana uriya mukobwa ari class mwana kujya kumwegera byonyine. Yego wamwaciye hehe.